إن الحمد لله نحمده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لقد أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لقد فاز المتقون الطائعون. Ishimwe icyubahiro ubutagatifu n'inema ni bya Allah subhanahu wa ta'ala, amahoro n'imigisha impuhwe n'imbabazi bya Allah subhanahu wa ta'ala bisakare ku mwe Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'abazakurikira inzira ye kuzageza ku munsi w'imperuka. Iyo ntumwa yashyikije indagizo itugira inama kandi irinda ipfa, iharanira ko ijambo rya Allah subhanahu wa ta'ala Allah yubahika ku isi no mu ijuru. Bagaragu ba Allah, ndababurira nanjye ntibagiwe ko tugomba kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala. Ariko mbabarire, banze mbifurize ndamutso ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyi ndamutso twayibonye kwa Allah, Allah ni wowe iduhaye. Salamu qawlan min rabbir rahim. Mu by'ukuri indamukanyo amahoro ni imvugo yaturutse kwa nyagasani nyirimbabazi. Tujyekwifurizanya amahoro rero ko Islam ni idini y'amahoro, ni nako tubivuga buri munsi iyo turimo gusara, tuvuga ngo Allahumma anta salam manura amahoro wa minka salam, kandi amahoro yaraturutse iwawe, wa ilayka yarjiu salam, kandi wowe amahoro niyasubira. Fuhayina rabbana bisalam mana duhu ubuzima bw'amahoro, wa adkhilna daraka dara salam, kandi uzakwinjiza mu ijuru ryawe, mu nzu y'amahoro, ni ijuru rya Firdaus. Rero bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, uyu munsi nkuko bisanzwe kuri uyu munsi tubaze dushimira inema ikomeye itumye tugera kuri iyi nema yo kuri uyu munsi wa 11, umunsi dusimbye ukwezi kwa Ramadhan. Iyo nema nta yindi ni inema y'Ubuyisilamu, aho Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, kandi ku nema za nyagasani wawe, inema ya nyagasani wawe ujye uyiganira. Yamubwira ngo iyi nema ni Uwisilamu. Mtume Muhammad SAW yamamaje Uwisilamu, kugaburira Uwisilamu, yigisha Uwisilamu. Nivo niyo nema Allah subhanahu wa ta'ala yahaye umati Muhammad SAW. Iyo ni nema twahawe twebwe, ariko si twenyine. Iyi nema yahawe n'abatubanjirije batari Abayisilamu, batari Abayisilamu bakurikiye Allah subhanahu wa ta'ala. Nka Ibrahim yari afite inema y'Uwisilamu. Niyo mpamvu ngiye gutangira mbasomera umurongo wo muri surati al-Baqara, umurongo w'ijana na 33, Imana igira iti wa may yarghabu an millati ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafaynahu fi dunya wa innahu fil akhirati la min as-salihin. Ngo ninde wakwitandukanya n'umuco cyangwa ubyemerere ya Ibrahim uretse injiji? Wa laqad istafaynahu, mu by'ukuri twaramutoranyije fi dunya, mu isi. Wa innahu fil akhirati la min as-salihin, kandi uyu Abrahamu ari Ibrahim azaba ku munsi w'imperuka ari mu bantu bakoze ibitunganye mu bantu bo mu ijuru. Niyo mpamvu rero ngiye kubasomera imirongo idh qala rabbuhu aslim, ubwo nyagasani yabwiraga Ibrahim ngo ube umwisilamu, aslim, gandukira Uwiteka. Iki cyo kuvuga ku mategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala aslamtu li rabbil alamin, arajya avuga ati namaze kuba umwisilamu kwa nyagasani. Ibintu byose ni uwisilamu uvuga ngo kwicisha bugufi, kugandukira Uwiteka. Aslamtu li rabbil alamin, nagandukiye nyagasani ibintu byose. Hanyuma si nibyo gusa, wasa biha Ibrahim, uwo muco Ibrahimu yawutoje ajya yawutoje wasa biha Ibrahim abari yawutoje abana be. Uko ni kumubyeyi umwisilamu, wewe umwisilamu nkurikiye umubyeyi, toza uwisilamu umwana wawe kuko Ibrahim yabigenje. Wa Yakubu niko yabigenje, Ibrahim bani wa Yakubu, wa Yakubu niko yabigenje. Ya baniya Yakubu yabwiye abantu bati yemwe bana banjye ari Israeli, inna Allah astafa lakum ad-dina, mu by'ukuri Allah subhanahu wa ta'ala yabahitiyemo idini. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, muramenye ni muzafe mutara wa Islam. Uwo ninde
ni Yakobo nawe mubyeyi ni wasuya na ubiko ni wasuya wasuya bisobanura iki wasuya ni ni ikintu ubwira umwana wawe kugura ukundo kugira ngo ikintu kizamugire ingaruka وصابيها إبراهيم بني ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون أم كنتم شهداء يسمى المهري إذا حضر يعقوب الموت ويعقوب يا رجل رفو نمو جي كاني ما شيء يا واجه كوجي نعمة ونا إبراهيم لون يعقوب لو أجي كوجي نعمة أو أنا يرو يتكو إسرائيل إذ قال لبنيه ويعقوب يا جماعة نبي أربو غسامبا ما تعبدون من بعد ubyo mubyeyi nyamubyeyi yifuriza umwana we umva ibyo yababwiye abana be cyari kidubabaje nubwo yavaga mu ruho ma ta'buduna min ba'di ninde muzagarya nyuma gupfa kwanjye kalu na'budu ilahaka baramubwira bati dawe tuzagaragira imana yawe wa ilaha abaika ni imana y'abasekuru bawe Ibrahim aliwa Abrahamu wa Ismaili na Ishmaili wa Isaka na Isaka ilaha wahida imani mwe rukumbi wa nahnu lahu muslimun kandi yomana tuzaje tuyicisha mu bugufi tuzaba kubera iyo mana tuzaba waislamu tuzaba waislamu nicyo bishatse kuvuga tilka ummatun qad khalat laha ma kasab abo bantu babayeho bararangira barapfa baragenda kandi byo laha ma kasab bafite ibyo bakoze walakum ma kasabtum nawe muislamu namwe waislamu nimubwira mufite ibyo mwakoze wala tusaluna amma kanu yamalun kandi ntabwo muzabazwa ibyo bakoze ntabwo muzabazwa abantu ubwo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala avuga muri Qur'an none وقالوا كونوا هودا او نصارى تهتدوا او ترى باسلام او يهودي نبا كريستو نبا اني بتري مدين يا اسلام يو يا اسلام ورب يا ودي سبحان الله كونوا هودا تاني شنو بقول لك بقول لك اسلام ودي نمو يهودي او نصارى جابوا مو كريستو تهتدوا نمو مولا ونجا ومزا ومزا بغيرتي إيه محمد ناو مسلم وبرجع مجابو قل بغيرتي ملة إبراهيم حنيفة ومتشو إبراهيم ولو متشو أبنية ميزة وقالوا إيمانا وما كان من المشركين كانوا إبراهيم نبويز أم واجي كإيمانا قولوا مغير متي مجيب مغير متي آمنا بالله وملائكته تكمل إيمانا تكمل ملائكة وملائكتي وما آمنا بالله وملائكتي آمنا بالله وما كان من المشركين قولوا آمنا بالله مغيرت تكمل إيمانا كادي ناغوري مبانجي كإيمانا قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وقيل متتكوا من إمانا نيجي تقوله شوريوه وما أنزل إلينا نيجي تقوله من شوريوه نيجي نبياني سمون القرآن نيجي نبياني سمون التوراة يا هوا نبي موسى إن هم موسى نيجي نبياني تقوله من فانجي يا هوا يسو نيجي نبياني سمون الزبور يا هوا داودي أبو ميجو جيه نبياني تقوله تقوله كجي ميرا ariko ibyo byose biri mu busobanuro bwuzuye mu dini mu gitabo cya Allah subhanahu wa ta'ala bibarizwa mu dini ya Islam qulu amanna billahi wama unzila ilayna وما كان من المشركين وقولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق نبيا يشروا إبراهيم نبيا منو إبراهيم نبيا يتقوى منه إسماعيل نا إسماعيل إسحاق ويعقوب والأسباط نرجع ويعقوب وما أوتي موسى تقوى منه نبيا ونبي موسى وعيسى نبيو يسوع هاوي وما أوتي النبيون نبي زين نما زاهو نبا إنوكي نبا إليا نبا نهاو وإن آمنوا بمثل ما آمنتم نمرا مكامنة من يبي تقوميرا وبن كل إسلام وبيلوان نمرا مكامنة من يبي مهمة تقوميرا فقد اهتدوا مزاوا ميوتسي إسلام كوك سبقة الله وإسلام متقوى الله سبحانه وتعالى nitegereza uko nambaye umwenda wera
imana ni mfasha mu misiri imbere nzabereka imyambaro ya kiislamu uko yanditse no mu bibiliya nkuko no kuri uyu munsi nibuze kubereka impamvu nki islamu ari idini ry'ukuri sibghatullah uwisilamu n'umutako wa Allah subhanahu wa ta'ala n'umutako gute muzarebe abayisilamu muri mu gusari muri ku murongo umwe mwambaye umwenda umwe umwenda ukeye muzarebe abayisilamu mugiye gukora umutako agira umutakatifu imaka mwambaye umwenda umwe mwambaye umuti labbaika turitabye Allahumma laka labbaika nyagasani turibyata niwe twitabye labbaika la sharika lak turitabye nyagasani nta yindi mana ukwiye kugaragira uretse wowe Inna alhamda mujukuri shimwe nikuzo wa ni'ma linema laka walhamd walmulku nubgami byose nibyawe la sharika lak nta yindi mana uretse wowe nyine ngoko ko bavuga bambaye umwambaro umwe batambagira bambaye umwambaro umwe basenga rero bitegeze mu ruhanga rwanjye mu ruhanga rw'abaganikira imana haba harimo ikimenyetso abayisilamu nta yindi nta wundi mutako bafite niwo mwenye runa sibghatullah n'umutako wa Allah subhanahu wa ta'ala bwaba uburyo musenga bwaba uburyo mwemera bwaba uburyo mubaho bwaba uburyo mugenda ubuzima bwanyu bwose ni nayo mpamvu no muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda umuntu ubaho neza umuntu ugira isuku umuntu witwara neza bamwita umusirimu kwabaho gisirimu umuntu witonda agakora ibintu byiza bitunganye bamwita umusirimu nk'abo bivuga ni umuyisilamu niho bikomoka aho utashimye imana y'umuyisilamu aho utashimye imana yeye Imana bigwaye no muri iki gihugu cyako n'abandi babihamye ko ubuyisilamu ari idini ry'ukuri sibghatullah n'umutako wa Allah wa man ahsanu min Allah sibgha ninde uzi gutaka neza kurusha Allah wa nahnu lahu abidun kandi iyo mana niyo tugaragira ntubitikatinye kubivuga ntugatinye kuvuga ko idini ry'ukuri ari ubuyisilamu niba unabitinya wowe ntabwo uzi icyo urimo abandi reka babanga kubivuga ubaje umupantekote kuki uri umupantekote ntabwo yakubwira impamvu uri umupantekote ko nta murongo afite umwemera mu gitabo cye ubaje umuntu ubona ukubera iki uri umuporoso ntabwo yakwereka umurongo umubwira ngo uri umuporoso ariko twebwe umubaje umuyisilamu kuki umuyisilamu uzamubwira uzamwereka uyu murongo wo muri Korani umurongo wa 19 na 20 mu isura ya 3 Ali Imran aho Allah avuga ngo inna ad-dina inda Allahi al-islam wa maktalafa fa in hajuka fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani wa qul lilladhina utul kitaba wal mu'minina aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw ad-din ya Allah subhanahu wa ta'ala ad-din al-islam wama ikhtalafa fa in hajuka ni waramuka bakugisha impaka bakubaza ngo se ubyo ubivana he fa in hajuka fa qul ujye babwira uti aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba njewe uburanga bwanjye bwose naragishe kwicisha bugufi ni nshira uburanga bwanjye hasi kwa nyagasani wa man ittaba ubwo yabwiraga nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam وقل للذين اوتوا الكتاب الاميين هاني ما وانجي لغيري اواها ويتابو اوا كريستو نوا يهودي نوا واندي واتا بعد سبان وكيوي اسلامتم وذا وزوتي اسم نوا هو اسلامو فإن اسلامو نوار مكرمة هو اسلامو فقد اهتاو نوا وشدي كانيا وزا وانيوز يوم مركي مسلامو نوا تر مسلامو نكي وايتامو كوري بوتونا وغاي اسم ايمان وإن تولو nibaramuka banze gukurikira ubuyisilamu fa innama alayka albalagh wallahu basirun bil ibad wowe nta kintu ushinzwe ewe Muhammad uretse kubagezaho ubutumwa nawe muyisilamu nta kintu ushinzwe kuri uwo mugenzi wawe utari umuyisilamu mukorana mwereke ubuyisilamu umwereke imirongo umusobanurire ariko utari kujya impaka za ngo turwane kugenda yayoboka ku isilamu nta gushidikanya n'idini kuri mwumva rero na Yesu ubwe yagize imbogamizi wanamvana muri surati Ali Imran none isura ya 3 umurongo wawo wa 30 umurongo wawo wa 32 niba atari 32 aho wagira ngo falamma ahasa isa minhum lkufra Yesu tangiye kumva ko abantu bashobora kuba bagomere Allah subhanahu wa ta'ala yahise amubwira yabaza amagambo قال من انصاري الى الله نين دي مكيرا توارو
ودين يا الله سبحانه وتعالى. قال الحواريون ninde uzatsimbara akaguma kumwemereye yo kwemera Allah subhanahu wa ta'ala akanamye ko njyewe Yesu ndi intumwa y'Imana. Abigishwa baramubwira twese turabakira tabaro nahnu ansarullah amanna billah, twemera Imana washahad bi anna muslimun, kandi uduhamirize yuko turi abayisilamu. Isilamu rero ntabwo rigomba kuba abantu bakurikira Nabi Muhammad gusa, oya, uretse ko kuvuga ngo witwa umwisilamu w'icyo gihe wo kugana biye kubwa Yesu yari umwemera Imana ngo ndahamya ko nayo n'Imana ikwiye gusengwa mu by'ukuri, uretse Imana imwe rukumbi, nta nahamya ko Yesu ari intumwa y'Imana. Ibyo byakugira ku mwisilamu kimwe no kuri iki gihe kuvuga ngo wemera Muhammad ko niyo ntumwa yaje nyuma y'izindi ntumwa zose. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yuwa umwisilamu ngo ndahamya ko nayo n'Imana ikwiye kugana kwa by'ukuri, uretse Imana imwe rukumbi, nta nahamya ko Muhammad ari intumwa y'Imana. Ibyo bikugira umwisilamu. Babwiruti ya ahla alkitab, yemwe abahawe igitabo, barabwirwa bande abakristo inshuti zacu dukunda abayisilamu, bakunda abayisilamu, nanjye ndabakunda cyane abakristo. Kubera iki mbakunda? Ni abavandimwe, batugira urukundo. Abo bavandimwe niyo mpamvu nanjye mfashe uyu mwanya ngo rwose mfate uyu mwanya mbibutse kwibukiranye ku byiza. Niba wowe ndagukunda, nta kindi nakwifuriza iyo ukunda umuntu, ifuriza mugenzi wawe icyo nawe wifuriza ubwawe. Nshaka ko tuzagana mu ijuru ry'Imana. Qul ya ahla alkitab, babwire ngo yemwe bahawe igitabo abakristo namwe, yemwe abakristo namwe bahawe, dore ko reka nibwire abakristo niba bari hano mu Rwanda benshi, yemwe bahawe, taalaw ila kalimatin, nimuze ku ijambo rimwe ryuzuye rihe ryo kwemera Imana imwe, sawaun bainana wa bainakum, ijambo riri hagati yanjye namwe rikwiriye mu cyubahiro cyawe. Alla na'buda, yuko tuzagira undi tugaragira, illa Allah wala nushrika bihi shay'an, kandi ko tuzagira tumuwagikanya, wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaba, kandi hagati yacu nazagire abantu bashaka bakajya gushaka ibigirwa mu Mana hagati yacu namwe, hagati yabo nabo min duni la ibarat Imana. Fa in tawallaw, nibaramuka babikoze bakanga gukurikiriza Imana, faqulu shahadu bi anna muslimun, muzabwirwa ni muhamye yuko twe turi abayisilamu. Kandi murabona abayisilamu kujya dukanga kuvuga ngo umwisilamu, ujya wumva ko kwitwa umwisilamu ari ishema, kuko byanditse muri Korani aho Imana ivuga ngo inna dina inda Allahi Islam, mu by'ukuri idini kwa Nyagasani n'ubuyisilamu. Rero kugira ngo yumve neza, nyemerera na mfate no muri Bibiliya, Imana imwe muri Bibiliya. Muri Bibiliya abenshi impamvu mvuga ngo bagenzi bacu tubagira inama dukore mu myemerere yabo bati ku izina rya Data, ubwo ni ko gusenga, twemera Imana imwe na Mwana n'Umwana, ubwo ni Imana ebyiri na Roho Mutagatifu. Kandi rero twasomye umurongo uvuga ngo muramenye nimuzafata abamalayika ngo mubagire ibigirwa nabo mubite nk'Imana. Ariko iyo bavuze ngo Roho Mutagatifu, buriya ni malayika gaburiyeli, kuko malayika ni iki? Ni roho sazaremwe n'Imana, malayika ni roho. Bivuze ngo nemera Mungu Data, Mungu Mwana na Mungu Mwuka, icyo gihe uba watanye, wabandikanyije Imana. Ubutanyuranye n'aya magambo mu kuva ukumva izina ry'Imana ukuntu yitwa, ese Imana yitwa Umwuka Wera, ese Imana yitwa Yesu, oya, ese Imana yitwa Data, oya. Imana imwe, izina ryayo yitwa muri Bibiliya yitwa Uwiteka, haravuga ngo ni Yehova. Yehova mbigerageje navuga ko umuyehova yibeshye, kubera ko Uwiteka niryo jambo niyo murongo wiganje mu Bibiliya kuva mu igice cya gatatu murongo wa gatatu, haraye usomye murongo wa kabiri wa gatatu, Imana ibwira Mose iti nitwa Uwiteka, kandi nabonekeye Aburahamu na Isaka na Yakobo, nitwa Imana ishobora byose, ariko sinabamenyesha, nitwa iryo zina Uwiteka, nguko Imana ivuga muri Bibiliya ubona Uwiteka. None mu kuva igice cya cumi na gatanu murongo wa cumi na rimwe aragira ati Uwiteka mu byitwa Imana hari uhwanye nawe, kwera kwawe niko kuguhesha icyubahiro, ishimwe ryawe rituma abantu bagutinya, kuko uhora ukora ibitangaza, wowe ni Imana.
nanone wasoma mu kuva igice cya 20 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa kabiri rwagira ati Imana ivuga aya magambo yose iti ndi Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa ntukagire izindi mana mu maso yanjye ntukiremere ibishushanyo kiba igishushanyo kibajwe cyangwa igisana n'ijoro yayo yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka ntukabyikubita imbere ntukabikorere kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha mpora abana gukiranungirwa kwa base nkageza ku buzukuru n'ubuvivi bw'abanyanga nkababarira abankunda bakitondera amategeko yanjye nkageza ku buzukuru babo b'ibihe byose hanyuma umuvandimwe nawe utari umwisilamu nushaka kugira ngo ukomeze uhamye igihamya yuko Imana ari imwe rukumbi ari nayo mpamvu abayisilamu twebwe twumva ari ishema soma mu gutegeka kwa kabiri igice cya 28 umurongo wa 58 59 ugeze ku murongo wa 67 nutitondera amagambo yose y'aya mategeko yanditse muri iki gitabo cya Bibiliya ngo utinye iri zina ry'icyubahiro riteye ubwoba niryo Uwiteka Imana yawe Uwiteka azaguteza wowe n'urubyaro rwawe ibyago by'uburyo bwose butangaje by'uburyo butangaza bikomeye bizakubaho akomeye n'indwara zikomeye zizababera akarande kandi azaguteza indwara yateje abanyagiputa zikagutera ubwoba mwibanire akaramata n'izo ndwara kandi indwara n'ibyago bitanditse muri iki gitabo azabiguteza kugeza urimbutse ari kubwira abantu batazemera Uwiteka abo Allah azabarimbura muzasigara muri bake nubwo mwari benshi abantu bazagira ubwo baba abayisilamu mu gihe abantu benshi batari abayisilamu ariko abantu bazajya bigisha ubuyisilamu bagenda basobanukirwa n'ubuyisilamu mungana n'inyenyeri zo mu ijuru kuko muzaba mutumviye Uwiteka Imana yanyu kandi kuko Uwiteka yashimiraga kubagirira neza yishimira kubagirira neza no kubagwiza ni nako azishimira kubarimbura no kubatsembatsemba kandi Uwiteka azabatataniza mu mahanga yose kandi muri ayo mahanga nta mahoro muzayabonamo ntimuzabonaho muruhukiriza ibirenge byanyu azabateza indwara zidakira abateze ubwoba mubure amahoro nibugoroba muvuge muti iyaba bwari bukeye nibucya mumwivuze ngo iyaba bwari bwije ubwo Uwiteka avuga nagira ngo mbama imirongo mike gusa yo muri Bibiliya nagira ngo muzumva ko nasomye Korani gusa abamurikira ko ni benshi hari abayisilamu n'abatari abayisilamu noneho soma mu gutegeka kwa kabiri ngo uhindukire izindi mana azarimbuka gutegeka kwa kabiri igice cya 8 umurongo wa 19 aragira ati niwibagirwa Uwiteka Imana yawe ugahindukira izindi mana ukazikorera ukikubita hasi imbere yazo uyu munsi ndaguhamiriza yuko utazabura kurimbuka nk'amahanga Uwiteka arimbura imbere yanyu niko muzarimbuka kuko muzaba mutumviye Uwiteka Imana yanyu nanone gutegeka kwa kabiri igice cya 32 umurongo wa 39 aragira ati nuko mumenye yuko njyewe ndi ubwanjye ari njye Mana kandi nta yindi Mana ifatanya nanjye ni njye wica kandi ni njye utanga ubugingo nguko Uwiteka ibyo mvuze muri Bibiliya niko wowe umwisilamu ubyemera wumva atari ishema kuri wowe kuba wemera utyo hari igihe naba nasomye amagambo ukavuga uti yenda uyu mugabo yavuze amagambo adakwiye reka nisome no muri Yesaya haragira ati Yesaya igice cya 43 umurongo wa 7 haragira ati nzanira umuntu wese witiriwe izina ryanjye uwo waremeye uwo naremeye kumesha icyubahiro uwo wese uwo uzazana Yesu se ko ariwo usenga ni njye wamuremye ni njye wamubumbye uko ni ko Uwiteka avuga nzanira umuntu wese witiriwe izina ryanjye uwo wise Imana nushaka kugira ngo ubyemere urasanga Yesu baramwise Imana kandi Yesu yaramubumbabumbiye mu nda ya Bikira Mariya
Isaya mirongo ine na gatatu igice cya mirongo ine na gatatu umurongo wa cumi n'umwe kugeza kwa cumi na rimwe mwebwe n'umugaragu wanjye natoranyije muri abo bagabo guhamya ibyanjye niko Uwiteka avuga kugira ngo mumenye munyizere munyitegereze ko ari njye nta mana yambangirije kubaho kandi nta izamperuka njye njye ubwanjye ni njye utanga ubugingo kandi nta wundi mukiza utari njyewe ni njye wabwirije iby'agakiza kandi ndakiza ndabigaragaza kandi muri mwe nta yindi mana yabaye nicyo gituma muri abagabo kumpamya ko ari njyewe mana niko Uwiteka avuga abandi bavuga ko Yesu ari we warenye byose ariko umukuntu Uwiteka avuga Yesaya igice cya mirongo ine na kane umurongo wa makumyabiri na kane aragira ati niwe wagukujije Uwiteka umucunguzi wawe niwe wagukujije uhereye ukiri mu nda aravuga ati Uwiteka ni njyewe warenye byose mbambije urugenyine ndambura isi hari uwo twari turi kumwe babihakana Yesaya igice cya mirongo ine na gatanu umurongo wa gatanu kugeza kwa gatandatu ni njye Uwiteka nta wundi nta yindi mana ibaho itari njye nzagukenyeza nubwo utigeze kumenya kugira ngo uhereye iburasirazuba ukagera iburengerazuba bamenye ko nta yindi ibaho iriho itari njye mana ni njye Uwiteka nta wundi ubaho ni njye urema umucyo n'umwijima ntarema amahoro n'amakuba ni njye Uwiteka ni njye ukora ibyo byose nguko Uwiteka avuga umva ukuntu nanone muri Yesaya igice cya mirongo ine na gatandatu umurongo waho wa gatanu aragira ati mwampanya nande twahwana mwangiranya nande twasa mwashushanya nanjye nande twaza ninde mwamwanya nawe nguko muri Yesaya igice cya mirongo ine na gatandatu umurongo wa gatanu avuga Yesaya nanone mirongo ine na karindwi umurongo wa cumi na kabiri aragira ati nyumva Yakobo na Isirayeli nahamagaye ndiwe ndi uwa mbere kandi ndi uw'imperuka ukuboko kwanjye niko kwashyizeho urufatizo rw'isi ukuboko kwanjye kw'iburyo niko kwabumbye ijuru iyo mbihamagaye biritaba ariko iyo usomye muri Yohana usanga binyuranye no kubivuga Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa cumi na kane bo bagira ngo ukirebe haragira ngo mbere na mbere hariho jambo uwo yahoranye n'Imana kandi ijambo yari Imana urumva ko binyuranye n'ibyo twavuze mbere uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere ibintu byose niwe wabiremye ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe muri we harimo ubugingo kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu uwo mucyo uvira umwijima ariko umwijima ntiwawumenya hariho umuntu watumwe n'Imana witwaga Yohana uwo yazanywe no guhamya iby'umucyo ngo atume bose bizera icyakora uwo si we uwo mucyo ahubwo niwe wahamije iby'umucyo ibyawo uwo mucyo niwe mucyo nyakuri kandi ubwo nibwo yatangiraga kuza mu isi ngo amurikire umuntu wese yari munsi ndetse niwe wayiremye nyamara abizi ntibabimenya hano biragaragaza banahindiza ko Yesu ari we warenye byose ariko kugira ngo ubyumve neza igisubizo cy'ibyo tumaze gusoma Yohana rimwe umurongo aho kuri Yohana none ati ndi ijwi rirangururira mu butayu ngo nimugorore inzira z'Uwiteka nk'uko umuhanuzi Yesaya yabivuze Yohana ubwo ngubwo ahamije ko Yesu ari Imana ni we utubwiye ko ari ijwi rirangururira mu butayu ngo duhagamye ko Yesu duhamye ibyo Yesaya yavuze ni we uturangiye aho tujya gushakira ukwemera nyako muri Bibiliya ngo tubikorere inzira z'Uwiteka nk'uko umuhanuzi Yesaya yabivuze turazikorera gute se twumve ibyo Yesaya yavuze muri Yesaya avuga ngo ikirere Yesaya makumyabiri n'icyenda umurongo wa cumi na gatandatu aragira ati ariko mufudika ibintu rwose mbese umubumbyi mwamuhanya n'ibumba bigatuma ikibindi kihakana wakibumbye ko atari we wakibumbye cyangwa se icyaremwe cyakwihakana uwakiremye ko atazi ubwenge twibarize Yesu rero niba Yesu ari we bavuze ko ari we waremye byose reka twibarize Yesu nyirizina Yesu koko ni we waremye byose umva ukuntu Yesu avuga Yohana cumi na karindwi umurongo wa gatatu aragira ati ubu ni bwo bugingo buhoraho ko bakumenya
kwari we Imana yukuri yonyine bakamenya no watumye ari we Yesu Kristo hano Yesu arahamya ko Yesu ari Imana ingarukumbi akanemeza ko Yesu ari intumwa y'Imana arongera akahamya ko ari intumwa nka Mose ntagushaka kuvuga ngo mbabwire amagambo menshi Yesu ni intumwa nka Mose Yohana 5 gishya 5 mirongo 43 mirongo 47 iyo mwizera Mose nanjye mu mwana nyizeye kuko ari ibyanjye yanditse ariko se nimutizere ibyo uwo yanditse Mose noneho n'amagambo yanjye muzayizera mute uwo ni Yesu ubabwira niba koko mutarizeye Mose ngo mwemerere amategeko ku itegeko rya mbere ruto yandi ari ryajya kugura bisenga mungu umwe gusa kandi rukunda wenyine ni iya mbere niba utarakurikira amategeko ugahindukiriza Imana ukita Yesu Imana ukita Roho Mutagatifu malayika akamuhinduka mwita Imana ariko biratangaje niba koko ni ibintu bitajya mu bwenge niba hari Imana Data Imana Mwana Imana Roho kuki hatakagombye kuba hariho famiye y'Imana ngo haboneke Imana Data haboneke Imana Mama haboneke n'Imana Umwana byitwe ko ari famiye y'Imana ariko ibyo ntabwo bikunda Abayisilamu rero twishimire inema twahawe ngarukeho ni inema yuko duhamya ko nta yindi Mana dore ko Korani itubwira iti ngo nta yindi Mana imwe uretse Imana imwe rukumbi iri somo ryo kwemeza Imana imwe muri Korani Bibiliya insha Allah tuzabikomeza tugende tureba inyigisho zifashe ariko uyu munsi najya kubereke impano Imana yaduhaye zo kuba turi Abayisilamu no kugira ngo twakire ku gisibo mbe na mbere kondisiyo ya mbere ni uko tugomba kuba turi Abayisilamu umuyisilamu ubu butumwa n'ubwihererane ndakwinginze ugeze kuri bagenzi bawe urebe impano Allah subhanahu wa ta'ala yaduhaye yaduhaye umutako mwiza yaduhaye ubuyisilamu tugomba kumva ari fiyeri kuri byo nawe niba ukunda uwo ukunda mugezeho ubwo butumwa yenda n'umukristo umugezeho byamufasha kuba umuyisilamu akabasha kugarukira Imana n'umukunda ukamukiza icyago cy'umuriro nta gushidikanya Imana yabihitiyemo idini ryiza kandi rwose njyewe yo kubwira yumva ari fiyeri kuba ari umuyisilamu nawe ugira fiyeri kuba umuyisilamu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.